Njye biriya bintu by'umukobwa kuza nyibwisha ngo namuteye inda, nshaka imbere yaguteye igisigaye yo kubyara nayikuremo cyangwa ashaka ahandi yigika. Uwo nyamwiza, uwo nguwo, uwo mupeti wawe, genda. Sinzi niba uri na musaza, ariko icyagaragara ni umukozi. Ntabwo bwira papa wa nyamwiza ze, mubwire ko umukobwa we irandaye ntayemera. Muze nyamwiza, hari ikayi yanjye yatahanye twigana, nje kuyifata, nje yanjye nyifate, n'ubundi niyo nzira ijya ku ishuri. Bigaburira he nanjye utumijeho papa we? Nyine yari yambwiye ngo kubera ko akunda gukorera étude mu cyumba cyanyu, yambwiye ngo niho yayisize. Niyo mpamvu rero nari mbwiye umuhungu agenda akumbwirire. Nicyo kikuzanye. Nicyo kizanye kabisa. Iyo kayi. Ayé mi tèmi bá mi. Kugira ngo ntakererwa, iyo ukerewe kuri conduite bakura amanota. Wenda ukurikije ibikorwa wakoze n'uwo washutse, uri kumbonamo nanjye ko rukomeze. Uri igicucu. Ese ibyo birahurira ese ubwo? Nahoze mbyumva ibyo wavugaga byose. Kumviriza se ni umuco nyarwanda, cyane cyane ku bagabo. Yaba utamwemera, ibyo si ikibazo, ko ufite ubushobozi buhagije bwo kumurera. Abagabo Ikibazo ni- umugabo yumva akababaro kundi, ati mfite ubushobozi buhagije bwo kumurera. Umwana aragora azanamwirere. Urakoze Ni cyane, mwenyina. Fana. Niwe Umugabo? mubyeyi, umugabo yumva akababaro kundi mugabo. Ushatse kuvuga ngo abagabo babiri baricaranye? Oya, urumva nta bagabo babiri mu nzu imwe. This is what you want to use your life for. OK, uzapfa ryari se wowe? Sinshobora, hari ideni mfite ry'urupfu.